Okay, shabana, uyu munsi ngufitiye surprise rero. Iyihe se, chéri? Ngufitiye surprise iteye ubwoba, musohokanye muri Eden. Ndawukunda kandi ndetse nabyizera. Muri Eden waje uhagera urahita ubona ukuntu ari heza. Edeni numva bavuga. Muri Eden kabisa, aho wumva bavuga rero. Numva Kirisiza ayiririmba, ariko sindayibona. Yewe we, uraje uhagera urahabona neza, ni ahantu hatuje neza, fresh. Ntabwo nemere ndebe, ndemera mbonye. Ah, mbega urugendo sho! Urabona se. Tuhageze, tube twicaye, ahubwo tube twicaye tuganire hano Hari hantu. ibyo nabona ni ahangaha. Ese ntabwo wabona? N'ibi bipapuro. God have mercy. N'aya mabuye. Uyareba se? Hano muri Eden ubwo wumva bavuga rero. Edeni yewe numva bavuga ra. Ewe, urabona hadati, reba amahumbezi, urumva akazuba karava, utwatsi turatoshye neza, ewa. Mba numva ari ahantu harenze, hari indabo nziza za zindi baza kugura. Ese urabona Hirya hariho amapisine. Oya, icyo utabona pisine hariya hepfo, nitumanuka hariya hepfo uri buze kuhasanga pisine. Wese chéri, ntabwo mashimye. Kubera icyo utashimye? Reka Kandi kwicara nubwo bwose na hano hantu ni fresh shu, urareba hano hantu. Ntabwo mashimye Kuba rwose. twatembera urabona atari uburyohe shu? Nirinze kugusuzugura. Oya, kunsuzugura se wasuzugura ukunda? Ariko rero shu, hari ikintu umaze iminsi sha, uretse ko nagize ubwoba bwo kukikubwira. Wakimbwiye se ko nakubwiye ko nta kintu nakwima nyifite? Kiragoranye kukivuga wana, kiragoranye. Ikihe? Byumve pe, se nyivuga urakimara? Ndakiguha niba ari ngombwa. Ariko ndabyibutsa, wampaye gift y'50,000, ungurira inkweto ya 25. Ariko icyo cyo kirakomeye pe. Ese ubu chéri, ni ikihe cyaguteye ubwoba kukivuga? Sha, ndumva umutima uri kone, ariko be kanyikubwire uko byakabaye. Haguruka nyikubwire duhagaze, haguruka. Njyewe rwose ikiraba nzanywa umuti, si wowe wa mbere naba mpombye, ariko ndakeka wowe utari Yawe buze kumbabaza. ikitinyanye, ntacyo nakwima nyifite kandi uri umukunzi nkunda. Okay, sure. Nyine wampaye Iki? Wampaye. Iki? Iki. Aka ngaka. Kahe? Aka ngaka. Si ubu nakamenya? Wowe uri umwana koko, ntabwo uri kukareba? Umwana se bu chéri, se napfa kubivumbura? Ahangaha. Hehe se? Ahangaha, ariko dushaka ngo ngombe mbivuge. Manza ubivuge. Iki? Iki? Fake. Kuraho intoki umbwire neza, umbwiye iki? Ayowe sure, nyine nshaka ahangaha ariko. Namenya izina ryayo ari irihe? Vage. Chéri, ni wowe umbwiye utyo? Ese ubwo birakaze? N'ubundi si wowe wa mbere mu basore ubimbwiye, akunda kubimbwira, ariko ngewe urwo rukundo, niba unkunda ugamije kuryamana nanjye, ibyo byo ntabwo mbikwemereye. Ariko rero ushatse wangirira impuhwe, kuko nanjye sinjye, ni umubiri ubikora. Oya, mu ishuri barabitubujije kuko sinaruta mbikora. Nzi urugero rw'abakobwa benshi babikoze, nuko abahungu bakabihakana bitewe n'ingaruka zivuyemo. Ngewe niba ari wumva ko udashobora kwihanganira kutaryamana nawe, ngewe urukundo rwawe nduvuyemo, n'umunsi ntuzongere kuntekereza. Cyaze njye narumiwe ubu neza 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 barayigutwitse. Yewe, tugere nyine ujya kureba uwayiguteye. Umusaza Kuko wawe, wowe uri kumbwira. Nabwiye ati: "When you stop doubting yourself, you get a chance to see what you are capable of doing." Iyo uhagaritse kwishidikanyaho, nibwo ubona amahirwe yo gushobora gukora. None rero iyo wambaye ifu nabi birakuberewe, waranze urangira ngaho. Ese ko nakundanye nawe ambwira ko Ahubwo ntacyo nzabura? Ahubwo aba wakira ibyawe. Twose nadushyize mu nyaruka, ahubwo baratubaza gusa. Basi dusubire Batava ku kazi mu rugo bakagusanga mu rugo, ahubwo banagutema. Se wambabariye? Genda, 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 genda. Ubuki nubwo mba ndi ku gasimayeri kanjye ndetse n'akatobo ariko karacyafashe, ndacyarimo ndacyafinze amatwi. Umukobwa wanyanze nkiri mu cyaro, umunsi nzahura nawe ntabwo azacika pe, mubwije ukuri kose ntabwo azacika. Anyihakanye ubu koko nderekeza nta no kunyingingira mu rugo wenda ngo bambabarire. Ese ubu mbigenjeje ute? Yewe. Ku rugendo narwo rumbanye rurerure, yewe rwese abahizi twatarana. Wowe Niko se iki se ko muko? wiregura imbere yanjye? Niko se muko, burya ni wowe? Ni njyewe. Se watanze invitation ryari kutanumenya ngo uze ninywere kwako gasiturura? Utumire se nabona ibiguhagije. Ase utabona ibimpagisha ko wabonye ibiguhaza aho ngaho? Ase ahubwo ndimo ndarota cyane impamo? Ibyo ntibikureba. Ese ko mbona umeze gutya? Ese uragira ngo mbine? Umere gutya. Ubundi ungendaho nkande muri njye uri iki? Ariko se wa mukobwa, ntawe se byakubohora? Niba se iminsi irabaye myiza, nkirira neza ubimpa. Ukarya neza. Nkarya neza nyine. Ntabwo ko bari. Ariko ibihungu by'iki gihe Ariko se byabaye ko sha niba itarimo batatu irimo batanu, cyangwa se imbumbe ya batanu. Ariyo nagushizeho se. Ese muko ninde waguteye? Ntabwo umushinzwe kumumenya. Ntacyo, tuza, ndaje ndebe aho uyerekeza, ariko umenye ko warakenyeye igihereza umuntu uzi gukora cyane kundusha. Wenda njye ntari bukoresha agakingirizo, ariko we yanagakoresheje, yanagakesha akubeshya ngakoresheje buno. Wowe Bayi, kise wowe nari kanigendere. kukwizera wowe udashoboye akazi. Kanigendere, uzagwa ahandi njyewe. Wamaze nta bufasha bwawe Kajya nkeneye. kwishakira neza n'isura yawe ntabwo isa neza. Najya he ko mbona ari asikuru mari nyakwigendera sirambonye? Yo, burya ngo isi ukaranga nta kinya. Yewe menya se nkagira uriya, menya nkagira uriya, kandi uwo musore nawe kugira icyo anywa, icyo amara.